Umva, kujya n'undi munsi rero utazamenyera inzoga. Aka gasosi nari nakitondeye, kari karyoshye, noneho wari waguze n'ibirungo byinshi. Umeze neza? Meze neza. Sasa imyenda nshaka kuza kuyimesera, mfite ahantu nshaka kujya ikigoroba hakurya iriya ku isambu. Hanyuma uze kandi uze kuyikesha neza. Yego. Cyane aka gashati uze kukamesa neza. Nizere ko ibintu byo kumesa umaze kubimenyera. Yego. Cyane izi funguzo. Ndaje mu kanya. Sawa bose, rega niyo watindayo nta kibazo, n'ubundi se subizi ko n'ubundi urugo nta control. A few moments later. Benita, oh Benita shu, bimeze bite? Amakuru cyameze neza man. None se ashu nawe rero muri karitsiye uri he? Uri muhe karitsiye? Sha noneho rero aho ngaho rengaho gatoya, aho ngaho niho mu rugo, urahita uhabona n'ubundi igipangu cyanjye. Ni ukuri kw'Imana urabizi kirigaragaza, urahita ukibona, tambikaho gatoya. Ngo gira vuba vuba. Oh my God, Benita! None se ubu Benita arasa nsa gutya ra? Mfite imyenda myiza ya boss. God have mercy upon us. Nkwereke. Kakankwere. Baby, We. ageze iwawe rero. You get it? Hano ufite ahantu heza, Imana. Ibintu byose ndabikwihereye. I don't want peace. Inzu ndayikwihereye. Muri uyu Televiziyo ndayikwihereye. I want problems always. Serious? Cyane, ibintu byose ni ibyawe. Yego. Cyane. Wow, ushaka. Ese undi wambonye? Umva, nakubonye. Urasa neza. Ese ubundi baby, We. umwakirize. Shashe, ndashaka akaji ka pome. Akaji, ibintu byose birahari, si n'akaji ugira ngo. Jesus! Jesus! Ibintu byo mu nganda ntabwo ari sawa, kandi mpora mbikubwira, baby. Yego. Nta kibazo chérie, n'ubundi ikikunda nanjye cyo nzanira amazi. Okay, nta kibazo, reka nyakuzanire. Sawa. Sawa. Kandi uyu mukobwa azi ngo ngiye kumugurira amazi, ngiye kumukubitaho ikigega, inzoka zishaka zimwica. Man! Baby, siko nsanze umukozi wanjye yagiye. Baby, buriya rero kugira abakozi b'ibimara, mana yanjye. You be mumu. Byagenze bite se? Nsanze yagiye, sinzi iyo yagiye, ntabwo yigeze ambwira ngo agiye ahangaha. Abakozi b'iki gihe bamaze guhaga niko bamera. Ariko impamvu nsuzugura ndayikeka, se nawe asigaye abyibushye kundusha, arasa neza. Asigaye yariharajwe no kwiyambika amakabutura. Ibaze. Buriya nta nubwo akugaburira ngo iki nabyo. Mperuka se kurya ryari? 2 hours later. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnala ulioingia. Si iki ngiki kiba gihagaze hejuru y'abantu gishaka iki? Niko mukozi. Anakura excuse ushaka. Niko ubu basize urugo rusa gutya, reba ibyo ngo byiriwe ku meza, nta n'isoni gusa. Nubwo guhembera iki agusha gusuzugura rwa mu gakabisi. Umva rero umupira wawe, guhera uyu munsi urugo ni urwanjye n'urw'iwanjye, uri kumva? Atasa! Atasa! Niko se musore, uvuye Game over. Kuva mu gitondo inzu sikoropye, ibyombo ku meza mwaririyeho nijoro, nta soni, eh? Umva rero nkubwire, kumva, kuva uyu munsi ninjye wabaye nyir'urugo. Urumva neza? Uri kunyumva? Ndavuze ngo genda woze biriya byombo, gira vuba se. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe. Umva, kureba undi munsi rero utazamenyera izo. Aka gasosi nari nakitondeye, kari karyoshye, noneho wari waguze n'ibirungo byinshi. Your sister is sick. Wow, there's uncles today. We have the meeting now. Short meeting right now.